Reka nongere mbaha ikaze rero, mbaha ikaze, karibu mbaha ikaze ku ijambo ry'umwimerere Jeremy Muhirwa. Shalom Bashem Elohim Eloheyi Avraham Yitzhak Yaakov Muhirwa ba Yeshua HaMashiach. Maze anachnu holchim lilhot hayom. Uyu munsi tugiye kureba iki? Tugiye kureba umwaka wa 2026 icyo benshi bita umwaka wa 2026 utangiye, kuko ntago ari umwaka wa nyawo tugendeye kuri kalendari ya nyayo bahinduye kera. Ubu ngubu tukaba turi mu 5800 na bishyira hafi bya 6000 umwami Kristo yagennye by'ubuzima byo kubaho. Wibuke ko ari imyaka 6000, noneho hakazazaho na cya cyumweru cya nyuma ari cyo kinyagihumbi Kristo azayobora. Bigeze rero, iyo ucishirize neza ugafata ya myaka 120 Kristo yavuze n'amayubire 50 bibyari 6000. Ayo mayubire rero 50 azuzura mu mwaka wa 2033 32 gutyo, kubera ko hari imibare batabara neza, kuko gahunda ya Satani afite agenda yo muri 2033. Kuki 2033? Nuko agomba gutanguranwa na gahunda y'Imana, noneho agafata abantu akabajyana muri gahunda ya Satani aribyo bashaka gukora. Umwaka 2023 rero kuki tugiye kwibandaho. Mwaraye mubonye ibyabaye kuri Maduro. Bira bintu bya Maduro bivuze iki? Ibyabaye kuri Traore n'abashaka kumwivuna. Wibwe ko hari bw'abahanuzi bw'inkone ebyiri bugomba gusoza. No kuvuga ngo Traore nikizigenza mu bantu bazatuma habaho umuyoboro w'ubwoko 10 bwo muri Afrika, buri muri Afrika, ubwoko bw'Imana bugaragara, kugira ngo bwihuze na Yuda aribo birabura bari muri Amerika. Kuki rero buri mwaka mu kwezi kwa mbere cyangwa kwa kabiri hakunda kubaho ibintu nka biriya byabaye kuri Maduro? Urabona Maduro hari byabaye kuri Kobe Bryant muri 2020, hari byabaye kuri General Soleimani wa Irani, naho hari mu kwa mbere hari iriya myigaragambyo yabereye muri Amerika bigabiza inteko ishinga amategeko yo muri Amerika, kirya urabyuka, naho hari mu kwa mbere. Buri teka mu kwa mbere Satani agomba gutanguranwa kugira ngo akange abaturage, ariko kuri inshuro ya Maduro muri Venezuela. Wibuke ko na mbere Hugo Chavez akiriho uko byagenze kugira ngo bamwivune, uko byagenze ko bamuvanyeho bamuroze, hazaho Maduro. Noneho Maduro kubera ko Amerika ekonomi yabo irimo iragwa, kandi noneho bakafite essence ya mbere hariya ku isi yose, Maduro yaranze arabananira ayigurisha n'ibindi bihugu, ariko barangije bamwivunye. Kubera iki? Nukuvuga ngo iriya gahunda ya Satani yabo yo gutegeka ubuziraherezo no kwagura ibihugu by'isezerano, n'uyitambika uyizayitambika wese bazamuvana mu nzira. Nibyo tuba tuvuga hano abantu babyumva, ariko ndabona abantu batangiye gufunguka ku maso. Satani nta ngufu nimwe yamunanira uvuga ngo ufite ingufu ngo urinde igabo ngo ibiki n'ibiki, ntibishoboka. Satani arakubwira dore ukuntu ibintu bimeze, dore gahunda uko imeze, uremera cyangwa ntabwo wemera, wakwanga akaguhutaza akakuvana mu nzira. Tugaruke rero ku buhanuzi. Abantu benshi ntibazi ibijya mbere. Muri Venezuela abaturage barimo baravuga ngo mana habwa icyubahiro kubera ko dukijije umunyagitugu. Nibyo bari bagiramiwe. Urebye aho ibiciro by'ibiribwa, umugati nk'urugero, byari bigeze, byari biteye agahinda. Ku ruhande rumwe birumvikana babakije umuntu wabakandamizaga, ariko ku ruhande rwa nyarwo rw'ibiba. Niyo mpamvu nkwereka ko hari ibyo ubona Satani akwereka, hari n'ibindi abahisha inyuma. Ibyahisha inyuma ni biki rero? Ni ukuvuga ngo niba bamara gufata Venezuela baratekereza bakavuga bati bwa buhanuzi bw'inkone ebyiri tuzabuburizamo, kubera ko Amerika iri kurwana no kwisubiza imbaraga kugira ngo noneho bariya birabura bahari batazahava ngo batahe bagende basuke, kubera ko ubukungu nibuba nabi, nawe urabyumva nyine, bazahita bahava bwa buhanuzi bwihute. Ni ukuvuga ngo niyo mpamvu hagomba gukoresha imbaraga z'umurengera, ubyitambitse wese bakamwivuna. Niko bimeze. Turebe rero uyu mwaka wa 2026 twitega iki? Kubera ko ni wa mwaka uri kujyana, uri kwimura uva muri 2025. Urabona ibyo bakoze 2020 babihaye imyaka 5. Noneho 2026 ni umwaka umeze nk'ikiraro cyambukiranya ku byo bamaze gukora, noneho kijyana muri ya miyoborere ya Satani yeruye. Ni ukuvuga rero ibintu byinshi bigiye guhinduka muri uyu mwaka 2026. Barangize gahunda kuko nta gihe bafite. Wibuke ko muri Matayo 24 baratubwira ngo icyo gihe muri iyo minsi nibijya gusoza
hazabaho impuha z'intambara, hazabaho gukunda ifaranga cyane, hazabaho urwango mu bantu, urukundo rw'abantu ruzakonja. Ariyo mpamvu amashyanga azashyamirana. Bivuze iki rero? Reba Ubushinwa, reba Uburusiya, Korea ya ruguru na Iran. Bari kuvuga ngo no, ibi ntibishoboka, kuko barazi niba Venezuela ivuyemo bagenda bafata umwe ubutaha hazakurikiraho nde n'indi utahiwe. Aribyo baraye bashatse gukora muri Burkina Faso, bashaka kuvanaho Ibrahim Traoré, umukuru wa Afurika. Uriya akaba ari nka zahabu ya Afurika, kuko bazi ko ingufu zose ziri muri Traoré zo kubyutsa Afurika. Ni ukuvuga ngo imbarutso yo gusuka k'ubwoko bw'Imana muri Amerika iri kugenda yegereza. Noneho bakavuga bati ubukungu bwacu nitukomeza kubukomeza tukajya gusahura ibyo bihugu byo hanze, ntacyo tuzaba. Ari nako bakomeza basunika imigambi ya Satani, bayisunika kugira ngo bagere kuri gahunda yabo ya 2030, bazabisunikiremo abantu benshi batazi ibintu biva niyo bijya. Niriya somo rero Afurika ivana mu bintu byabaye kuri Maduro, nuko ikintu cya mbere Afurika ndakubwiye ntiburigiye umuntu nkubwira shaka Imana, kuko ibyo abantu basigaga byose ngo nibyo muri Bibiliya nibyo nababona bavuga, urabona ko biri kugenda biva mu mapuro za Bibiliya biza hanze. Kuko iyo wiringiye intwaro zawe ukiringira amafaranga nkuko Maduro yabigenje, ukiringira essence, ukiringira ubukungu bwari bwose, utiringira Imana, Satani arakuhutaza, arakwereka ko ntaho muhuriye. Niko bimeze rero. Satani kandi akaba avuga ati iyi gahunda kugira ngo yimikwe nuko Afurika yose igomba gufatwa bugwate. Izafatwa bugwate gutero ntibishoboka, kuko zagana ziri kwiyomora mu bigega mpuzamahanga, za Burkina Faso, Mali na Niger byaranze. None bakavuga bati tuze hamwe. Kuza hamwe rero ni nko gucira amarenga ibindi bihugu bya Afurika ngo muze twese tuze hamwe, ariko benshi ntibabibona. Hagiye kuba intambara zikomeye cyane, kubera ko byanze bikunze. Tuvuge ba Trump nibo bari kuvuga bati Burkina Faso na Mali na Niger tugiye kubataka. Wibuke ko bari gushaka guca umuvuno wo kunyura muri Nigeria bitwaje ziriya ntambara ngo z'abasilamu n'abakristo ziri muri Nigeria. None ngo binjirire muri Nigeria, bahita binjira muri Niger, bavane ubutegetsi, bahite bajya muri Mali no muri Burkina Faso, bavane ubutegetsi, bongere bimike bandi y'ubwana ababoyi b'abazungu. Ariko abanyafrika baravuze ati no, enough is enough, ntabwo tuzabyemera. Kubera iki rero? Dufite icyizere kubera ko Imana nk'uko byanditse mu buhanuzi bw'inkone ebyiri iri ku ruhande rwacu. Abantu barababyerekanye ubwo Traoré inkuru yo kumuvanaho no kumuhirika no kumwica no kumwivugana yakwiriye ahantu hose. Urubyiruko rwahise rubyukira hejuru, ruraza rujya imbere y'iyo ruravuga ntabwo tuhava tutamenya abo bantu bashaka gukora ibara. Ibaze nawe umuntu nka Traoré, Ibrahim Traoré, ukunzwe kuriya, nta kintu atiyima kugira ngo abantu atange isomo ry'ubumuntu mu bantu. Usibye Sankara wenda dusoma mu bitabo n'abandi twagiye dusoma mu bitabo n'izindi ntumwa n'abandi babayeho, ariko mu buzima bw'uyu munsi bw'iki gihe nta wundi muntu umeze nka Ibrahim Traoré twabona, ushyira abaturage imbere, wasobanukiwe neza ko imibereho myiza ya muntu nuko buri muntu wese abayeho neza. Ibyo yanze byose, ibyo yashyize hanze byose, akigomwa akavuga ati no, reka dushyireho ubuyobozi bubereye abaturage, aho buri wese yisanga mu ishusho y'Uwiteka uko yaremwe, atari ukwigwizaho imitungo. Ibrahim Traoré uzareba ukuntu yicisha bugufi, uzareba ibyo akorera abaturage be, uzareba ukuntu akundisha abantu Imana. Baramubwiye bati bashaka kumugura, reka tukubakira imisigiti amagana n'amagana muri Burkina Faso, aranga, aravuga ati no, Imana yacu ni imwe, turayizi, twarayimenye. Wibuke ko abantu batangiye guhumuka ibyo abasilamu byose uko byaje muri Afurika muri 600 nyuma y'ivuka rya Kristo, byose nibyo bazanye mu bintu by'ubusilamu. Abantu bose bamaze kumenya ukuri, bari kuvuga ati no, ibyo ntitubishaka, mu bijyane iwanyu. Yakumiriye abazungu bose. Ikintu cya mbere kizatuma ubu muboyi w'abazungu nicyo kizatuma bakwivuna mu minsi ya nyuma, kubera ko baragukoresha, barakugukoresha, barangiza bakajugunya, niko babigenza. Ariko Traoré yarabyumvise, amaze kubyumva aravuga ati no, mugumi wanyu mugende. Niyo mpamvu rero bari bashatse kumwivugana Abafaransa bafatanyije n'uwo yavanyeho uri muri Togo. Noneho bimenyekana hakiri kare kubera rwa rukundo abantu bafitiye umuntu, koko ufite urukundo ushaka gukorera abantu, atari umuntu ushaka kwishyira hejuru.
nguko uko bimeze rero. Umwaka wa 2026 ubuhanuzi bugiye kuva muri Bibiliya, bugiye gutangira kuva muri Bibiliya, abantu batangire gutangara bavuga ati bya bintu twamaga duseka iteka ryose, abantu batubwira ati muve mu buyobe, muze mu gakiza, bakanga ukuri kurimo kurakomanga, ukuri kuri gukomanga, kandi igihe ni iki kugiweho kugira ngo ukanguke uze mu kuri. Niba ukiri mu buyobe, abantu bavuga ngo ntibishoboka, murabona ko ibintu byose bishoboka. Imana yaravuze ngo Imana ikora ite? Imana uko ikora, bazi ko Imana izi kugukubita? No, Imana iyo wanze kumva iguteza umubisha, umugome, izi ko ari umugome agakorera ubugome. Niko Imana ikora. Ntabwo Imana iza ngo umuntu ngarakubwira ijambo ngo uryumve, utaryumvise n'akazi kawe. Kera na kare, dusubire mu gutegeka kwa 2:28 uko byagendekeye ubwoko bw'Imana, uko byatugendekeye twe nk'ubwoko bw'Imana bw'abirabura. Imana yaratubwiye, nimwe abantu banjye nanjye nzaba Imana yanyu, ariko nimwanga kunyumva nzabahagukiriza ishyanga ryakure mutazi iyo riva, rivuga ururimi mutazi, rizabateza inzara, inyota, rikabambika ubusa kugeza ribanogonoye nyuma yo kubica inzara. Niko byagenze. N'ubu rero Amerika niyo nkoni y'icyuma y'Imana, n'ibindi bihugu nabyo niyo nkoni y'icyuma y'Imana kuri Amerika. Ni ukuvuga ngo Amerika ikosora abanze gukosoka, none Amerika nayo izakosorwa n'abazayikosora Imana yagennye. Niho tugeze rero, ibyo bihe turimo, ariyo mpamvu ubona iriya ntambara igenda yisuganya, noneho no mu tundi turere twose tw'isi, no muri za Afurika urabona ibibera muri za Kongo nayo buriya yicariye ikirunga kiri hafi kuruka, noneho bizahita bihuzwa byose bibe intambara y'isi yose. Niko bari kubigena, niko bari kubivuga. Benshi rero bakavuga ko hazakoreshwa nuclear, ariko Imana ifite undi mugambi wayo, tutegereze turebe. Ngiye nakubwira ko uyu mwaka wa 2026 ni umwaka w'ikorosi riganisha ku kuri. Byanze bikunze Imana izareka ubwoko bwayo bumenyekane. Bariya birabura bari muri Amerika ni bo Yuda, n'ubwoko 10 bwabure muri Afurika, noneho tuze hamwe. Ariyo mpamvu ubona bari gushyiramo ingufu nyinshi cyane kugira ngo Traoré bamuhagarike hakiri kare, abanyafurika benshi batarakanguka. Biriya bintu byose bari gukora kugira ngo bahagarike Traoré, no kugira ngo adakomeza kuba urumuri kuri benshi bakiri mu mwijima. Umwaka wa 2026 nkakubwira nti uyu ni wa mwaka uganisha ku mayubire 50 yahanuwe, azuza imyaka 6,000 kugira ngo ubwami bwa Kristo buze aganze. Ariko urumva ko kugira ngo ubwami tubugereho bw'umudendezo, hagomba kuzabanza kwiyimika Satani uzategeka ya myaka 3 n'igice, akabona gutsindwa burundu. Kanguka rero weho ugihumye, uze mu bubyutse, uze mu gakiza. Nkakubwira nti nta hantu uzasanga ubutumwa nk'ubu atari ku ijambo ry'umwimerere, kandi aho urayi kugira ngo ubutumwa bugere ku bantu benshi cyane. Wowe ukunda ukuri, wonyote ukuri, nawe utagukunda, ngira ngo utangiye kubona ko ibintu biri kugenda bihindura isura, bifata intera ikomeye cyane. Kanguka rero, inzira zikigendwa, kuko hari benshi bazashaka kuza mu gakiza bitagishoboka. Nkaba ngushimira rero twabanye. Imana ikomeze kurinde. Shalom, toda haba tov meyo.